Yesu nashimwe cyane nshuti ya Yesu. Icyumweru cy'umugisha nicyo nkwifurije kugerwa neza n'Imana, nkwifurije kurengerwa n'Imana, nkwifurije mpinduka muri kino cyumweru usoje. Mana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane, igitondo cy'umugisha, igitondo cyo kurengerwamo n'Imana nicyo nkwifurije, igitondo cyo guhindurirwamo amateka nicyo nkwifurije. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi. Ndashaka kuguhanura muri ino jambo kino gitondo, ni ijambo riri mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 45 umurongo wa 2. Ni amagambo Imana yabwiye Yesaya, iramubwira ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Igitondo cy'umugisha nkwifurije kugira ngo Imana igire za dodani kuri imbere yawe, igire ibintu by'imisozi kuri imbere yawe. Iyi gitondo nkwifurije kugira ngo Imana ikuremere amateka mashya. Imana yo mu ijuru habwe icyubahiro. Iki gitondo ndakwifuriza kugira ngo Imana igire amateka ihindura, igire ibintu bishyashya irema. Iki cyumweru usoje gisozanwe n'amashimwe. Icyo uzatangira ku munsi w'ejo uzagitangirana amashimwe. Imbere yawe birashoboka ko hari bya dodani byari bihari, hari imisozi yari ihari, ariko ndashaka kukubwira ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru nk'uko yabwiye Yesaya ngo izamenagura, izakuraho. Imana igira ibintu igukuriraho, kandi iki gitondo Imana igire irindi shimwe kuremera. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane nshuti y'umusaraba. Amen. Mana ndagushimiye, ngushimiye kuri Imana ishoboye byose, ngushimiye kuri Imana itabura uko igenza, ngushimiye kuri Imana ihindura amateka agahinduka, ngushimiye kuri Imana ifata ibitaro yarangiza ikabishyiraho, mu izina rya Yesu. Amen.